Si ubundi wacunze umutekano hehe? Si boss, umuhanzi mwiza utanze buriya muri uyu mujyi uyu uri kuja mu kabari, ntabwo ubu nsanga mu hanze ku muryango. Ntabwo ibyo bihagije, bati ngo nguhe akazi. Abo rero ntabwo uba ubabona mu kabari. Eh? Ni wa mugabo mwa muri kumwe, umwe munini munini nyine, ninde wamusohoye ateye akavuyo? Si njyewe? Mwagiye mwemera, ariko ubu kubona wowe nawe ubwawe se wananira. Uzi gucunga ibirori? N'akabari nkajamo. Ukabicunga neza, nta handi hantu waba warakoze umuntu yagendera ngo aguhe akazi? N'abahanzi bakomeye barantumira. Bandi? Ntuzi Diamond? Ukeka ko ari bande bamurinda? Njye si mba ndimo? Ntacu, ntacu. Umva icyo nshaka rero, ugiye kuja kuri urugi. Ndabyumva. Uri kumva? Yeah. Nta muntu nshaka ko ateza amahane mw'ibi birori. Ha, ibyo ndabishoboye rwose. Urumva? Nta kibazo. Nshaka ko biba uko nshaka, sibyo? Bikagenda uko nshaka. Ibyo ndabishoboye rwose. Bati ni chéri wanje. Ahubwo rero umva ukuntu tugiye kubigenza. Ndabyumva. Uru rugi ni urwawe, niko kazi kawe. Ntihagire umuntu n'umwe winjira atagize ati atemerewe kwinjira. Ntabire. Haragira abo mbonamo hariya, urabizira. Njye umutekano ndawucunga rwose uko ubyifuza bose. Sawa, akazi kawe ni ako ngako rero, sibyo? Wowe ucunga umutekano, sibyo? Bati nta kavuyo nshaka, sibyo? Ni imyumvire wewe kuri kwitura ku bantu uri kuja. Mabuja yantumye amakara kare, nyazanye mbona bari guhata ibirayi, ariko uko biri kose navuze nti hari igihe hano hari ikintu kirahaba tu. Nari nje kureba buriya nta ni mabuja turumvikanaga, ntayabura n'utundi tuntu. Ariko uri kujaye ko aribyo ndi kukubaza, uri kujaye? Rwose mbabarira rwose, kuba ninjiye wenda sinkomanze si rwose. Kuba bahasi ibirayi ntibivuze ko hari ikintu kidasanzwe cyabaye aha ngaha, sibyo? Nta wagutumiye, nta n'uwakubwiye ngo uze hari ibi byabaye. Babarira usohoke. Ariko nje mabuja dusanzwe tugirana imishyikirano. Imishikirano si imishikirano Iyo igenda. akeneye ikintu nje warantumye. Agutuma mu bigenda bite? Ntabwo ariko sha. Nta bintu byabaye, ariko amasaha yo kugenda ntiyagira. Bajya bamwe metero 2. So murakoze cyane rero, nk'uko mwabibonye ibirori bikomeje kuba ibirori. Reka dusabe Simbi ahaguruke adukatire umukati. Ehehe. Harabera nyace ya Mungu. Nintarwana intambara nguga umutsima ngo ujere, ndabigiriramo ibihombo. Yego sha. Nuko bimeze, bafata icyuma bagiye kuwukata, bawukata, bawukata. Reka dusabe Simba dukatire umukati. Oya, oya, ntaho wagukata, ntaho wagukata, ndabazi ushobora. Ngwiki mukatemo uduce tunini, se mukate ubusabusa. Ako nkaho wageze hano ute? Wageze hano ute? Sohoka. Dore hari ni Sohoka. n'izi nzoga mwazipanze nabi. Sohoka vumungumba. Ariko buri Wageze hano ute? wese ntiwari wambeshe si ngo nta kintu kirabera? N'ubundi nta cabaye, genda. Nyamara avoka y'imbwa igwaga ihiye. Genda. Nabimenye, nabimenye. Wasohoka. Ariko mureke, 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 mureke dukomeze. Ariko Oya, naza, ariko. Nasohoke. Arega. Hanze. Oya, mumureke uwo musaza nawe azadufatanye. Hano waje kwemusinga, ntabwo waje kuvuga ngo bano binjire cyangwa abandi ntibinjire. Wasohoka. Ariko sha, uzi igihe nagereye muri uru rugo? Ntabwo uravana rata chéri, nawe nari nkikubwiye. Mubirye sha. Ariko ufite ikihe kibazo, rata chéri? Itonde, itonde. Chéri, nari nkikubwiye, ntabwo umutima wagukata, wasanga ugugabagabye, ugasanga rwose uragubahaye, kwe ntihagire ikintu dusigarana. Niba ry'ugu ngugu, niba bataguriye bagwihorere, niba ry'ugu ngugu mukundeba siki, murarya ugo ngugo, niba mutagushoboye muvuge. Uri kunsebya, uri kunsebya. Ntabyo kugusebya, ntabwo. Kunsebya mu bantu nyamara. Niba ry'ugu ngugu ntabwo akiririre ndorera. Mbega ndagita eh! Mbese chéri, kuri kwirira? Ibi si ibiro nuko. Waba tukagera ntahuba. Chéri. Nibyo. Akusebura kuri kunsebya mu bantu, abantu bose reba ibintu. Basi nanjye nyere Mbega n'undi umugabo, mbega twasebye. umugabo. Mwava tukaryana caho ugwihorera, urebe ko ntaragwirira. Ako se chéri? Mwe mwagabana ko ngako, niba mudashaka mukaja gushiraho amasabukuru. Chéri, ukajya uransebya. Ako warasaze, mbega muzima. Chéri, njye numiwe rwose. Utarakura amakekarendera yumva. Kunsebya nyamara dore hari abantu. None ubwo ugiye he? Mbega umugabo. Ndagujanye, uri kumva? Ndagujanye, niba bashoboye baje baragura izabo, aba arizo baza. Turahita dutandukana. Ukagenda. Ntabwo wabana n'akaragasambu. Ubu se uri Gusa uriya ni umugabo. Unajajara tumizaho ibirori bye, injiji zijya zirya umutsima ngo nta wawukoraho, yemwe naje. Ngaho ndebe, ubwo si ibi ni ibiki? Nanjye reka mpite mwingi. Nanjye reka mfate iki ngiki. Amafaranga. Niko. Kugira umugabo nk'uriya. Wowe ko utari kwirwana, uri kugira ninde urakurwana? Nanjye nabimufasha. Eh, byihorere, ko ndi kubona iby'inkondo musa nkaho muri kubivamo, mubivemo. Nawe se uri nawe? Ubundi ubaye umusiribateri wabiki? Umukunzi ni uwanje, amafaranga ntaganje, ndawuhera ruhanga. Cucu, niko kegera mpiga imihanda yose naho urahasha. Niko hakwesha, ubundi mbonamo ikisha, eh? Niko uzi ko hari ibintu ujya ukina, ahubwo witeretse imikati. Yewe we Yesu, nshaka amafaranga yanjye, uburinete ntabukuramo cyangwa nkabumena, urumva ni isoni. Ariko sisha, ubundi ufata imikati nkandi, ubu nta kigutera ni isoni, Niko ubundi amafaranga yanjye ari hehesha? Kwanza turavugana ari uko nanjye maze kurya, dore wanawumaze. Amafaranga yanjye ari he, eh? Esira konze ko ibintu nk'ibi ngibi biba birimo abantu benshi, abandi wabashize hehera? Ha, dogite, ntabwo ndi kugushira amakenga. Wambabarira. Inda yawe, si nkubabarire iki? Ariko iyo naguhaye amafaranga yanjye, shaka utambwiye ngiye ngo ni nkubabarire, nta n'isoni kugira unabyemerere. Rero sasa ndawujyanye, ndawiririrwa n'isoni. Ibintu byo kugera urambura ukaza hano ngaho ngo uje kunyihisha, ntawanyi ubu nasiga nkugize n'indembe ko kiri kurebara ngo nkubabarire kugira ubyemere. Dore ndagiye kandi agenda ndi no kuwurya, nta n'isoni. Nababwiye ngo amafaranga ya ndaranye ubutumwa, nta muntu ujya uyararana, ariko umva n'iryo zina ndaranye ubutumwa sha. Uri kurira, uri kurira, nta n'isoni ra. Ubu se uri kurira mu nawe mu nzira uri kundeba se iki? Uri kundebekera? Fungura hano ngaha, n'isoni. Ubwire boss wawe ajya arishura. Ese ubundi wowe uraguhembara winkoraho wangegeraho? Wabaye iki, chéri?